Mbahaye ikaze mwese. Uyu munsi reka tugaruke ku muherwe wa mbere wabayeho, waje guhinduka umukire wa mbere ku isi mu minsi itatu yonyine. Uyu yashoye mu bucuruzi bwa Jack Ma miliyoni 20 z'amadolari, bijyanye n'uko yari afite ijisho rireba kure. Uyu muherwe rimwe yigeze gufata icyemezo gisa nko kwijugunya mu muriro. Ibi ngibi yabikoraga kugira ngo abone igitekerezo cy'ubucuruzi azabasha gukuramo amafaranga. Ese kuki yishyiraga mu byago? Benshi muri twe babaho mu buzima bigengesera cyangwa biyitaho cyane kugeza bapfuye. Iyi niyo mpamvu tugaruka kuri iyi nkuru. Uyu munsi ni inkuru y'umuherwe w'umuyapani Masayoshi Son. Kuba impunzi ntibyari ikintu gishya kuri Masayoshi, kuko umuryango we ukomoka muri Koreya wahungiye mu Buyapani. Ibi byatumye abaho benshi bamuserereza mu ishuri. Abo yiganaga nabo bahoraga bamutera amabuye kubera gusa ko ari umunyakoreya. Rero ushobora guhita wibaza uti, ni gute yifuje kuva muri ubu buzima bugoye? Akiri muto cyane, ku myaka 16, yafashe icyemezo kitoroshye akiri muto, ajya kuvugisha uwo yafataga nk'icyitegererezo. Son Masayoshi ati, nifuzaga byibuze kumureba mu maso iminota 3 gusa nyuma yo guhamagara 60 akoresha telefone. Gusa kaza gushyirwa mu gihirahiro n'uwari umwungiriza uwo yafataga nk'icyitegererezo Masayoshi wari ukiri muto, yaje kubona amahirwe yo guhura nawe uwo yafataga nk'icyitegererezo. Uyu ni uwatangije McDonald's mu Buyapani. Masayoshi yahise amubaza ati, ni ubuhe bucuruzi nakora uwafata nk'icyitegererezo? Ahita amusubiza ati, mudasobwa, computer. Nyuma y'uwo mwanya Masayoshi yabaye nk'ugira ubwoba, ariko nanone umubera umwanya w'agaciro kuko yawuvanyemo ibitekerezo. Yafashe umwanzuro ko atagomba kuba hagira ubwoba bwo guhura n'ubuzima bugoye, maze afata indege yerekeza muri Amerika kwiga ubumenyi bwose bwari gukenerwa. Ageze ku ishuri yahuye n'undi mwanzuro utoroshye. Buri munsi byibuze yagombaga gushaka igitekerezo kimwe cyava mu bucuruzi, business idea. Masayoshi ati, isaha yanjye nari narayishyizemo uburyo buri saa 11 za mu gitondo mpaguruka. Igihe nabaga mbyutse nahitaga ntangira gutekereza. Buri minota 5 ni tik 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 tik, ngwino ngwino ngwino, nshaka igitekerezo cy'ubucuruzi nakora. Nguko ku munsi umwe uyu mugabo w'umuhanga wari umaze igihe mu isiganwa rya wenyine atekereza ubucuruzi yakora, yaje kugira igitekerezo cyo gukora igikoresho gihindura indimi, ni ukuvuga gifata ururimi runaka kikarushyira mu rundi rurimi kandi bidatinze. Pocket Translator, uburyo iki gikoresho gikora, uvuga ururimi ushaka noneho cyambaye agahita yumva muri urwo rurimi urwo we yifuza. Urugero, ushobora kuvuga mu Gifaransa ubwira umunyarwanda, noneho kuko uwo munyarwanda atumva Igifaransa, ibyo wowe uvuga akabyumva mu Kinyarwanda. Igikoresho Masayoshi Son yakoze nyuma kigurisha miliyoni 1,700,000 by'amadolari. Intangiriro zari nziza mu rugendo rwe rw'ubucuruzi. Masayoshi yaje kongera gufata icyemezo cyashoboraga kumuzanira ibibazo. Nyuma yo guhirwa na Amerika, yasubiye mu Buyapani ajya kuzuza indoto za nyina. Agezeyo yatangije kompanyi itumanaho, ni kompanyi yise SoftBank. Kuba umuntu usa nk'aho ahubuka cyane byatumye uyu muherwe agenda akora ibintu byinshi bitangaje. Yaje kuzana igisa n'ihangana kuri kompanyi yari yonyine mu Buyapani ikora ibijyanye n'itumanaho yitwa yaho. Iyi yayishoyemo amafaranga igitangira, ndetse nyuma ashora amafaranga muri Alibaba ubwo yahaga Jack Ma miliyoni 20 z'amadolari kubera ko yari afite ijisho rireba kure. Masayoshi Son yagize ati, nta gitekerezo cy'ubucuruzi yari afite, nta mafaranga na make yinjizaga, ariko yari afite ijisho rikomeye rireba kure. Uko kubaho mu buryo bufatwa nko guhubuka nibyo uyu munsi bizwi nko gushora amafaranga gukomeye kwabayeho muri icyo gihe, kuko mudasobwa, computer, murandasi, internet byarimo bikundwa na benshi ku isi. Masayoshi yabaye umukire wa mbere ku isi aca kuri Bill Gates. Ariko nk'uko natangiye mbigarukaho, iyi nkuru itangaje yamaze iminsi 3 gusa, ibyatewe no kuza kwa .com itari nazwi. Nyamara .com yaje mu myaka y'ibihumbi 2000 yatumye Masayoshi ahomba miliyari 700,000,000 z'amadolari ya Amerika, uguhomba amafaranga menshi mu gihe gito kwigeze kubaho mu mateka y'isi ku muntu umwe. Ibi bibaye kuri umwe muri twe
benshi bahita bacika intege igihe cyose gisigaye cy'ubuzima bwabo. Yewe bamwe banarwara ku buryo badashobora kuzongera gufata ibyemezo bimwe na bimwe mu buzima. Ariko ibyo ntibishoboka kuri uyu mugabo utangaje Masayoshi Son. Aho gucibwa intege n'igihombo gikomeye mu mateka cyari kimubayeho, yakomeje kugenda agerageza amahirwe atandukanye kugira ngo yongere agaruke atunga akayabo. Nibwo yaje guhura na Steve Jobs amwemera kujya mu bucuruzi bwa iPhone. Steve Jobs nawe ubwo umunsi umwe yigeze kumubwira ati ufata ibyemezo bitangaje. Masayoshi Son yaganirije igikomangoma cya Arabia Saudite maze amwumvisha ko agomba kumuguriza miliyoni 45 z'amadolari mu minota 45 gusa. Yaje gutekereza gutangiza ikigega Vision Fund cya miliyari 100. Uyu munsi umubajije niba yicuza ibyemezo yagiye afata bigoye cyane byashoboraga kumushyira mu bibazo, yagusubiza ati nari kwemera ubugoryi bwanjye, nari kwemera ubujiji bwanjye, nkemera ibyemezo byanjye bibi kugira ngo nige nigire mu makosa yanjye. Sinari nkeneye gusobanura amakosa yanjye, narayemeye gufata ibyemezo bimwe na bimwe bigoye. Ntabwo biba byoroshye, rimwe na rimwe hari abantu benshi babigiraho ikibazo, ariko nakubwira ko mu by'ukuri ari bumwe mu buryo kandi bw'ukuri bwo gutuma ukura. Rero ni wumva uri ahantu hamwe hadahinduka mu buzima butagoye, ujye wibuka Masayoshi Son wisanze mu buzima bwiza ahantu heza kubera ko yagiye akenshi afata ibyemezo bigoye. Ndabashimiye cyane.